Ariko roho zabo hari imwe iri gushakisha indi, imwe ikaba yaratombereye yagiye iri, indi igatomera ikagira, buri umwe asigaye ushakisha mugenzi we. Cyangwa umugabo aranafunzwe, amaze igihe muri gereza, usigaye hanze akirirwa ajagaraye ngo naragumiwe, naragumiwe, nabuze umuntu nkunda, abantu ntibakundana, nta rukundo rwe. Kandi urukundo rwe azi aho ruri. Ahubwo ahubwo ntabyibuka. Aranabyibuka, ahubwo arashaka kubirenza, arashaka kumutendeka. Kera tukiri abana hari uburimbo twajyaga turirimba, sibyo? Ugasanga abana bicaye aho ngaho, kandi burya ibitekerezo birarema n'ururimi rurarema. Ugasanga umwana abishyize ku mutima, byegereje umutima, aratangiye ngo papa ni umuzungu, mama ni Suzana, abana ni ababikira, nanjye ndi umubikira. Ni umubikira, arimo arashaka gushaka kandi yatureyeho ko ari umubikira. Aha hanyuma, mama de fille, Karame. ubona ari iki gituma umuntu, yaba umusore cyangwa umukobwa, agumirwa agatinda gushaka? Oya, ntabwo ari ikibazo cyo kugumirwa gusa, ahubwo hari n'abubaka bikanga, bigahambuka. Hakaba n'uvuga ngo singira umuntu nkunda, urukundo ntirubaho. Hari ikintu bibagirwa. Kera tukiri abana hari uburimbo twajyaga turirimba, sibyo? Ugasanga abana bicaye aho ngaho, kandi burya ibitekerezo birarema n'ururimi rurarema. Ugasanga umwana abishyize ku mutima, byegereje umutima, aratangiye ngo papa ni umuzungu, mama ni Suzana, abana ni ababikira, nanjye ndi umubikira. Ni umubikira, arimo arashaka gushaka kandi yatureyeho ko ari umubikira, sibyo? Yamaze kwiyaturiraho ko ari umubikira. Muri we ni umubikira. Cyangwa ugasanga bwabona abana ba kera bajyaga, cyangwa n'ubwo bakina, ugasanga bakoze ngo ubukwe, ngo mariage, umwe ageze aho yitaba Imana cyangwa agiye mu mahanga, undi ari kwicara ashakashaka aho hafi ngo ninde babana, kandi arabizi neza ko hari umuntu bigeze kugirana amasezerano, bombi babyegereje umutima ko ari umugabo n'umugore. Hari n'ababasezeranya bagasezerana, bamwe bakigira abapadiri, bakigira abande, bagiye kubasezeranya, arabizi ko afite ari uwo bagiranye amasezerano. Hari n'abo noneho ababyeyi babo mu mico yabo bajyaga babaha, akakubwira ati ngiye nkwiherera umukobwa wanjye, nawe akaba abizi ko bamuhaye umukobwa, sibyo? Umukobwa Akanabyubahiriza kandi akanabyubahiriza ko afite ntahita umugore. anabihakana. Yego. Noneho okay, none ugasanga umukobwa swati agiye nko mu mahanga, baraburanye, bagiye, cyangwa umugabo aranafunzwe, amaze igihe muri gereza, usigaye hanze akirirwa ajagaraye ngo naragumiwe, naragumiwe, nabuze umuntu nkunda, abantu ntibakundana, nta rukundo rwe. Kandi urukundo rwe azi aho ruri. Ahubwo ahubwo ntabyibuka. Aranabyibuka, ahubwo arashaka kubirenza, arashaka kumutendeka. Noneho hari n'ababa batarigeze rero bagirana ayo masezerano, ahubwo wenda ari roho zabo zahuye zikihuriza bo ku giti cyabo, ntawe urabona undi, ariko roho zabo hari imwe iri gushakisha indi, imwe ikaba yaratomereye yagiye iri, indi igatomera ikagira, buri umwe asigaye ushakisha mugenzi we, umuntu akicara Zo zikamenyana bo bataramenyana. Roho zikirwa zihigana tu. Ubwo ni bimwe rero mugenzi nibaza wacu. ko ibyo ngibyo bifitanye isano na kumwe abantu bahura bagahita barebana nk'abaziranye, Bagasanga bari baziranye. bikabanga mu nda, bagasubira mu rugendo bari barimo, umwe agasubira inyuma, undi agasubira inyuma, bagasuhuzanya ubona bishimye, Nyine za roho ziba zihuye. Bagatangira kubazanya ngo tuzi hari ahantu Buriya tuziranye. Ujya wumva n'abantu bavuga ngo akana karabunga nka roho, wenda singiye kubera roho mbi, wenda tuvuge roho gusa. Buriya ngo roho hari ukuntu zibunga, kwirirwa ibunga ishakisha roho yayo, igice cyayo kindi cyatakaye. Swate kimwe cyaratomereye cyagiriye nko muri Aziya, ikindi cyagiye sinzi ku wundi mugabane wa kure, ariko hari aho igihe kizagera bigahura. Na nyuma y'imyaka 1000 za roho zigahura, niba abandi rero uzasanga babana, ugasanga umwana wabo ni nta make. Ibintu ni uburyohe. Noneho abandi uzasanga rero bikoceranye ku munota wa mbere. Akenshi nyine abo bantu roho zabo ziba zarigeze kugirana ibibazo mu myaka ya kera, ugasanga wapi, nta hantu hamwe bari guhuriza. Umwe agatangira kubwira undi ati n'ubundi niko wambereye. Kandi bataziranye. Niko mwambereye. N'ubundi barakumbwira. Kumbe ikibazo. bari baziranye, roho ziraziranye, ariko bo ntibibuka. Nabo ubwabo baraziranye ariko ntibibuka. Ntibibukana. Cyangwa usanga bigeze kugirana utwo tubazo mu bundi buzima, ugasanga ngo barakumbwiye bandeze. Ubundi muri make umuntu akunda undi ntawe akwiye no gukwedura amatwi ngo buri wese amenemo ibyo ashaka. Yatangira kuvuga ngo rero ngo mbwira, mumbwire, mbwira kanaka, mbwira kanaka, akaza ngo barakumbwiye. Hari n'igihe anababeshyera, ugasanga bwavuze aho mu bundi buzima bwa Oya, hari n'igihe umuntu ashaka Yigeze kukubwira kumubwira. Hari n'igihe umuntu ashaka kuvuga ko bamukubwiye kandi agira ngo yumve akakuvamo. Yagira ngo anagutesha umutwe. Nabyo bibaho. Niko kwa kumva akakuvamo nyine. Oya, no kugutesha umutwe akabeshyera n'undi, akaza ati kanaka kanaka yambwiye gutya na gutya na gutya, kugira ngo abaconganishe, abanganishe muba abanzi, ariko yumve nawe ibyo ugiye guhita uvuga kanaka. Bibaho cyane. Hanyuma kandi kabazo, ese ubona ku bijyanye n'abantu babana, ubona kuba umugore n'umugabo babana mu cyumba kimwe, ku buriri bumwe, ubona Kiriya kintu kiba cyujuje ubuziranenge cyangwa? Oya, biterwa n'ibyo bumvikanyeho. Nibyo mpamvu mba nkubwira ngo abantu bakwiye kugira ibyo bumvikanaho, kandi bakajya bakora ubugororangingo nyuma y'igihe runaka nacyo bumvikanyeho. Iyo bumvikanyeho ko nta n'umwe uzasiga undi mu cyumba, bakabyumvikanaho mbere y'igihe, bakumvikanaho ko bagomba kubana ku buriri bumwe, byakwanga byakwemera, bakumvikana ko bagomba kuryama kuri simple cyangwa kuri double, cyangwa bakumvikana ko buri wese agomba kuba mu cyumba cye n'undi mu cye, bagahura bakagira umwanya wo gusurana, byose bari sawa. Ariko bigomba kuvugwaho mbere y'igihe. Umwe akavuga ati: "Njye numva ibyiza bya bibi." Undi nawe ati: "Ndumva ibyiza." Noneho batabyumvikana, bakavuga ati: "Reka tugerageze ibya mbere, nibyanga tuzagerageza ibya kabiri, nibyanga tugerageze ibindi, nitubona binanze burundu tunubaka inzu ebyiri mu gipangu kimwe, buri wese agiriye n'undi ye, tujye dusurana." Nabyo bishobora gukunda, ariko bitewe n'icyo bumvikanyeho. Gusa akenshi abari mu buriri bumwe, kumwe bavuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Yego, abantu si inka, ntabwo bagomba gukomanya amahembe kuko ntayo bagira. Ariko akenshi abari mu buriri bumwe hari igihe bapfa utuntu twinshi tutari ngombwa. Oya. Hari n'abo nzi bajya bapfa message ya MTN, igasona ngo: "Mukiriya mwiza," bwa buntu bwinshi bakwibutsaga ko ejo ari umuganda cyangwa ari cyangwa uzishyura MoKash. Undi urimo nawe ati akadeni. Abo bagore bawe barara bakwandikira, abo bagabo bawe barara bakwandikira, ugasanga harahiye. Cyangwa se n'umuntu akanahamagara yibeshye nimero, ati: "Nagira ngo gusuhuze." "Urinde?" "Ndi kanaka." "Wahehe?" Uti: "Wenda sinkuzi, ndumva undi ati: "Eh," yaba yagukupa ati: "Muraziranye." Utangiye kwijijisha. Utangiye kwijijisha. Ni gute ubundi baguhamagara saa 6 z'ijoro? Ibyo byose bagomba kubikoraho ubugororangingo mbere y'igihe, bakavuga ati: "Nimba ari isaha yo kuryama, telefone ziveho." Sibyo? Cyangwa bakavuga ati: "Nimba zigumyeho, telefone y'umuntu ni ibi ya nyirayo, ntibe igikoresho rusange." Bagire ibyo bagira ibikoresho rusange, bagire n'ibindi by'ibikoresho byihariye. Nta byo kuvuga ngo urajya kuneka mugenzi wawe unyuze muri telefone. Ushobora no kujya kumuneka, ukaneka ibitari byo, kuko uwumviriza yumva nabi, yumva ibitari byo. Ubundi buriya ni byiza ko abantu babana umwe aba agomba kureba muri telefone y'undi? Ntabwo ari byiza nabikora, ariko ibyo nabyo bagomba kubitatura mbere y'igihe. Bakavuga ngo: "Mbere y'igihe, umubano wacu kuri telefone bimeze biti?" Bakagira ibyo, nimba hari abantu bashaka kudahishanya ikintu, kudahishanya n'ama password cyangwa no kutayashyiramo, bakabivugana mbere y'igihe. Ariko nyuma y'ukwezi bakongera bakicara ngo: "Bya bindi kwa kuntu twabivuzeho, ntacyo bikubangamiyeho?" Urabona bihagije? Umwe yavuga ati: "Ngiye biri kumbangamira," bakabihindura. Yabona bitamubangamira, bagakomeza gutyo. Ariko bagomba kubivugaho mbere y'igihe, kuko hari umuntu utavugisha mugenzi we. Wamubaza akantu runaka ati: "Ko hari ikintu cyagenze gutya na gutya, byatewe n'iki?" Agahita akubwira ngo: "Uretse ndaza kukubwira, uretse ndaza kukubwira." Rero ni iki? Araza kwinyabya muri telefone ya mugenzi we asinziriye, areba ubutumwa yohererezanyije n'abandi cyangwa areba abo bahamagaranye, akubwira ati: "Cya kintu cyatewe na kanaka, niwe nabonye wavuganye na kanaka." Usange amwinjirira amwinjira uko abyumva. Hanyuma ku bijyanye rero n'umugore n'umugabo, hari ukuntu nk'abagabo, akenshi abagabo bagira gahunda zitandukanye. Buriya n'ingendo abagabo bakora zitandukanye n'iz'abagore. Ariko hakaba nk'umugore uvuga ati: "Wowe iyo ugiye ahantu ugenda wenyine, ntujya unyemerera ko tujyana." Nabyo bikaremya intambara. Ese icyo kintu wowe ukibona ute, ucyumva ute? Ibyo nibyo baba bakwiye kubivuganaho mbere y'igihe. Mbere y'igihe bagakora ikintu, umwe akavuga ati wenda ati: "Sinkunda kugendana n'umuntu." Sibyo? Undi nawe akavuga ati: "Njyewe nkunda kugendana n'umuntu." Udakunda kugendana n'umuntu ukamubaza ati: "Niyo mpamvu ituma utakwemera kugendana nanjye?" Akayikubwira, sibyo? Hari umuntu mushobora kugendana umwana ashakanye, agasigara afata ama contact aho mwagiye hose, akazisubiza yagiye kugusebyayo. Mu gihe ari umuntu muzi yiyongeza, ndakurahiye, nanjye ubwanjye ari njye sinakwemera kugendana n'umuntu nk'uwo nguwo. Hari n'abantu bagendana barashakanye, umwe akagenda akebuka, yakebuka undi bikamubabaza, sibyo? Ngo twagenda, yagenda areba abandi. Noneho hari n'undi utakebuka, n'uwo bari kumwe ntakebuke, ahubwo bakaba bakebuka uwo bari kumwe. Nimba ari umugore wenda witereye neza, akagira wenda nk'abagabo bagenda bamuhindukirira, bagera mu rugo hagashya. Abagabo bawe bagenda bakureba, bakuba bareba ibiki? Ugasanga ni ukuvuga ngo abantu bakwiye kwicara bagakora amasezerano yabo mbere y'igihe, bakavuga ngo: "Kugendana, ikintu cyo kugendana, tuzagendana gute, mu buhe buryo? Ese ni ngombwa, si ngombwa? Ese nitujye ubundi ugiye wijyanye nanjye nkijyana, hari ikibazo byateza?" Cyangwa se n'aho hantu tukahihorera. Nimba ari ahantu ushobora kugera bakakumbaza, wowe wahagera bakakumbaza nawe, aho hantu ni ngombwa ko tuhajya cyangwa tuhihorere? Ese ubundi ni ngombwa ko tuhajya? Nimba ari mu bukwe, ni ngombwa ko tuhajya n'abantu bose bateranye cyangwa? Tuze kugenda wenda mu gutwikurura, cyangwa tuze kugenda mu misa twitahire, cyangwa tuze kugenda mu gusaba no gukweduta, bakareba uburyo bumvikanaho mbega bitabangamiranye. Kandi noneho nimba ari umwe uhita wisubizayo gusebya mugenzi we, hari n'utagenda agiye kumusebya, nko kumusebya wenda akaba yagenda yagiye nko gusabiriza, nabyo bibaho. Hari abashakanye bashobora gusabiriza, akaba yagenda turumva ati: "Nahuye n'akabazo runaka." Uwo muntu ni gute wakumva ko wagendana nawe? Ntabwo ari ngombwa. Icyo gihe murabyihorera. Hari n'abajya kwesikoroka ahantu, agacunga umuntu yamenye, bamenyaniye mu kirori, akazasura agiye kumwesikoroka, ati: "Nagize akabazo runaka, wamfashije." Urumva ibyo byo byabyara n'ibindi bibi nyine. Kandi noneho baravuga ngo ibisa birasabirana. Iyo yasubiye agiye kuvuga ibibazo bwe, bahita bavuga ngo: "Buriya ni bamwe kuko babana." Buriya ni bamwe. Cyangwa Rero se kugira ngo rero bagushyire mu gatebo k'uwo muntu, wabyihora, ntimunagendana n'izo ngendo mukazihorera bibaye ngombwa. Bivuze ngo n'ubundi uko abantu baba bamenyanye, buri wese afite ibyo akora, yakomeza ibye, bagahura nyine, kuko n'ubundi Bakabyumvikanaho, baba bavuye kubyumvikanaho, bakumvikanaho bagomba kugenda n'aho batagomba kugenda, sibyo? N'ibyo bagiye gukora n'uko bazabikora. N'icyo bagiye N'amasaha gukorayo, bazabikoraho. n'igihe, n'ibyo bagomba kuvugayo n'ibyo batagomba kuvugayo, kuko ibintu byose si ngombwa kujya kubivuga aho ariho hose, kuko ushobora kugenda ukajya ahantu ngo ugiye kuvuga ibibazo byo mu rugo rwawe, abo bantu ugiye kubibwira bo ntuzumva bakubwira ibyabo n'umunsi n'umwe. Nabo bafite ahandi bajya kuvuga ibyabo. Ni gute se wenda mu nkiko urahazi, kuki utajyana ibibazo mu buyobozi? Urahazi, kuki utajyana ibibazo byawe mu buyobozi, ukajya guconganisha abandi bantu batakabaye bagirana ibibazo, ukajya kubateranya hagati yabo? Hari ibintu biba bigomba gukosorwa. Yego. Bivuze ngo n'ubundi ibintu bipfira hagati y'aba bantu bakundana, babana. Bipfira hasi. Baba bakwiye kwicara bakagira ibyo bumvikanaho, bakavuga ati: "Iki n'iki kizagenda gute? Mu gihe tutumvikanye kuri iki, bizagenda bite?" Yego, bakagira nyine amasezerano bakorana hagati yabo bwite, batagiye kuvuga ngo ariya areba abantu bose. Abantu bose ntabwo bubaka ingo kimwe, nta rugo rwubakwa mu rundi. Yego. Yego. Mama de fille. Karame. Yewe, wavuga iby'urukundo ntawabirondora ngo birangize. Bizakomeza, bizakomeza. Sinzi niba wanyemera rero tukaba Nta kibazo, ducumbikiye nta aha. kibazo, tube Kandi ducumbitse. ndagushimiye, urakoze cyane. Yego, namwe murakoze cyane. Reka dukomeze tububwire n'abakunzi ba Iwacu TV ndetse n'abakunzi bawe by'umwihariko, bakomeze badushyigikire bakora subscribe. Njya mvuga nti mukomeze mubikore kwa kundi. Banaduhamagara batubwire ngo aho wakosheje cyangwa aho wakoze neza, hari ikibura, ibintu nk'ibyo. None se ushobora gutanga nka nimero yawe ku buryo umuntu yaguhamagara? Oya, Birashoboka? ntabwo nayitanga. Yewe, ntabwo nayitanga. Ntacyo, nge nzajya nyitanga bakuntumeho. Oya, uzajya utanga iyawe bwite. Nzajya ntanga iyanjye nyine. Nta kibazo. Bakuntumeho, ariko nanjye sinyitanga aka kanya, nzayitanga ikindi gihe. Nta kibazo. Mama de fille rero, reka nkushimire, urakoze cyane. Namwe murakoze cyane. Gira ibihe byiza. Sawa namwe. Yego.